Yesu ashimwe cyane. Turashima Imana ku bw'aka kanya, turashima Imana ko yongeye kuduha umwanya wo kugira ijambo dusangira ku badukurikiye bose n'abazatwumva. Uyu ni umwanya duhaye agaciro Imana yacu. Mbere yuko dutangira rero, reka nsabe mwene data turagize Imana kugira ngo tugire ikiganiro cyiza. Mana data, mu izina rya Yesu tugushimiye aka kanya, ni ukuri ubane natwe mu kiganiro tugiye kuganira. Wowe mwami ubane natwe, umwuka w'Imana aze atuyobore, kandi databuja tuvuge ibikwiriye by'ijambo ryawe. Icyubahiro n'ikibi cyawe ntabwo ari twe, ahubwo aba ari izina ryawe muri twe. Icyubahiro n'ikibi cyawe n'iteka ryose. Amen. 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 Murakoze cyane. Habanza kubibwira amazina. Nitwa Mutesi Yvonne, ndubatse. Na mugenzi wacu yatwibwira. Nitwa Murangi Justin, ni umumama ndubatse, mfite abana 4, Imana ibahe umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ku mukozi w'Imana Esther, tumugereranya n'iki gihe turimo, tumugereranya n'ubuzima turimo muri iki gihe bwa Gikristo. Tuvuga Esther ukuntu yari intwari, ku buryo n'iki gihe abakristo tugomba guhagarara mu kirenge cye, tugahesha Imana yacu icyubahiro, ibyo tuvuga, ibyo dukora. Reka bamurangiye wowe Esther, ujye kumugereranya n'iki gihe turimo, umwumva gute? Esther mwigaho ibintu byinshi. Esther umuntu w'umumama wari ufite agakiza kari kamwuzuyemo, nubwo wenda bitari byoroshye bajya kwaba umwamikazi. Ntabwo nyine byari byoroshye, yasaga nkaho nyine atagakwiriye kujya, ariko kubera ko Imana yari imufitiye umugambi, Esther aranumwa nk'umwamikazi. Esther, ukomeje igitabo cya Esther, binyereka ibintu byinshi cyane. Esther yarasengaga, Esther yakundaga Imana, Esther yakundaga ubwoko bwe. Nubwo bitari byoroshye, ushatse wasoma muri Esther 4, reba 4 uhere ku murongo wa 12. 4:12 ngo nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esther. Moridekayi nawe aratuma asubiza Esther ati, we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose, kuko uri mu nzu y'umwami. Nubwo waborekeyeho gatoya, utangiye kuri Esther igice cya mbere, inkuru zabo za Esther na Moridekayi murazizi cyane. Ni ukuvuga ngo ibyo byose Moridekayi yahoraga ari ku irembo, yarasuzugurwaga cyane, ariko we yari azi Imana yari afite muri we. Bigeraho mu gukomeza mu cyanditswe icyo Esther cyose, Moridekayi yahuye n'ikibazo cya Hamani. Hamani yakundaga gucaho kugira ngo amwubahe, amupfukamire, ariko Moridekayi aravuga ati, sinshobora gupfukamira Imana z'ahandi, ntabwo ushobora gupfukamira umuntu uwo ari wese usibye Imana yanjye. So Hamani yakomeje kumurwanya cyane, ageze aho ngaho ageraho ashaka kugira ngo Abayuda abarimbure bose. Atuma kuri Esther amubwira ati, Esther, wenda igituma uri aho ngaho ni ukugira ngo ukize ubwoko bwawe, kugira ngo tutarimbuka. Esther nawe agira ubwoba ati, se jyewe namubwira gute umwami? Kandi ukomeje icyo cyanditswe cyose kivuga ko nta mugabo nta mugore ushobora kujya ikambere, nta tegeko rimwemereye. Warengagaho itegeko bakakwica. Aho kubera Imana y'Abayuda, Imana iza kumvira Moridekayi. Esther yumva ibyo yashakaga kugira ngo akize Abayuda. Moridekayi abwira Esther ati, nubwo utagira icyo udukorera muri ubwo bwamurimo, Imana yacu izabana natwe. Esther rero yabaye umuntu w'intumwa muri icyo gihugu kugira ngo Abayuda batabarwe. Niyo mpamvu rero Esther numva
twakabaye tumera nkabo kugira ngo dukize igihugu cyacu, dukize amago yacu, tugire ishyaka ryo gusenga. Ni naho epfo ukomeje abwira Moridekayi ati mwiyirize ubusa amanywa na nijoro, noneho ngewe ngende mpure n'umwami, nimpura n'umwami hari icyo Imana izakora. Koko nuko byagenze, barasenga, abayuda baratabarwa. Hamani igiti yari yamanitse kugira ngo abayuda bapfireho, Imana iratabara, kimanikwaho Hamani. Esiteri rero mu by'ukuri afite inyigisho nyinshi yakaduhaye muri iki gihe turimo. Imana ntago, icyo nakuyemo nuko Imana itareba ubuzima urimo, Imana itareba niba uri imfubyi, Imana itareba niba uri umwana w'umukene, kuko ntago irobanura ku butoni. Ureba uburyo yatoranyije Esiteri n'ubuzima yari arimo, bitanga icyizere cy'agakiza muri twebwe. Ati Imana uko byagenda kose ntabwo ireba niba uri umwana w'umukire, niba uri umwana w'umukene, ikigenderera ni umutima uyubaha. Nibaza ko Esiteri bamurangiye, uriya Esiteri yari afite, nubwo yari mu buzima bukomeye, ariko yari afite kubaha Imana mu mutima. Niyo mpamvu na hariya hose yahageze akaba umwamikazi, kuko hari ibanga yari afite muri we rikomeye cyane ryo kubaha Imana. Ntabwo yitaye ku buzima yari arimo n'iki gihe ngo wite ku buzima wumva Imana urayanze, ntabwo yitaye ku bukene arimo ngo wenda ajye gukora ingeso mbi abone amafaranga, ko nibaza nayo ko yagombaga gusa neza nk'abandi bana. Ariko ibyo byose ntabwo Esiteri yabyitayeho, yari afite umutima wo kubaha Imana muri we. Rero mu by'ukuri Esiteri ni icyitegererezo gikomeye cyane mu rugendo turimo. Ntucike intege, nunanirwe uvuga uti ese ubuzima ndimo bumeze gute, ko numva narambiwe ubukene, ko numva narambiwe ubupfubyi, ni ukuvuga ngo Imana iba iri kumwe nawe ahantu hose uri. Shimira Imana ku bwa Esiteri, mu by'ukuri kumuvugaho mba numva ari amagambo menshi agenda aza dukurikije n'isi turimo. Ndakomeza umutima umuntu wese udukurikiranye n'uzadukurikira, ngo hari Imana itarobanura ku butoni. Waba uri mu giturage, waba uri mu mujyi, waba uko umeze kose, ufite umutima uyubaha muri wowe ntago yagutererana. Hari ahantu haneje muri Esiteri 2 ku murongo wa 9. Ikindi kintu nuko Esiteri afite Imana yamusize igikundiro gikomeye cyane, kimugeza ahantu atakageze. Nibaza ko bari abakobwa biyerekanaga, murabizi ukuntu abantu biyerekana bari benshi, harimo abana bambaye neza, harimo abakobwa beza cyane. Ariko Esiteri ibyo ntago yabyitayeho. Imana yamusize n'amavuta yisigaga, wenda ashobora no kuba atarisigaga, ariko Imana iramusiga arakomera. Ni ukuvuga ngo uko Imana itureba, uko abantu batureba biratandukanye. Ntabwo ari ko Imana itubona. Aho uri hose umutima wawe jya ukiranuka, urindire isezerano Imana yaguhaye. Hari ahantu hanezeza ukuntu Vashiti yanze kumvira umwami. Hari igitangaza cyawe kiba kiri aho ngaho, bisaba ko Vashiti abanza akanavaho, kuko Esiteri ntabwo yari bumenyekane, ariko byafashe ko Vashiti avaho kugira ngo Esiteri nawe icyo Imana yamugeneye kigaragare. So ndashima Imana cyane rero ku bwa Esiteri. Tuje kuri Moridekayi wamureze nawe, hari ahantu hanezeza yanga gupfukamira Hamani. Hari byinshi bisaba ko tubipfukamira muri iyi si. Hari imibereho ishaka ko dupfukama, ariko twange gupfukamira Hamani, kuko Imana izaturengera. Nibaza ko kugira ngo Esiteri abe umwamikazi, Imana yari yabonye ko hari ikintu kizaba, bajya kurimbura Abayuda nta muntu uri bavugire, ariko Imana yatoranyije Esiteri imbere kugira ngo azahagararire ubwoko bw'Abayuda, Abayuda barokoke. Imana iramutoranya. Hari igihe Imana igushira ahantu bamurangiye, ukabanza ukarisuzugura, ukisuzugura byagenda gute. Ariko Imana yikunomye nta mundi muntu wakwegera. Ni ukuvuga ngo kuzamuka ni Imana ikunoma, warangiza ukagaragara ko Esiteri yagaragaye muri we ibyo byose yarigayaga, akavuga yewe se umwami yanoma, ariko amavuta y'Imana n'umwuka w'Imana umujyaho. Amen. Esiteri aranoma, aba umwamikazi kugira ngo Abayuda batabare. Hari muri iyi minsi hari igihe ushobora kuba
utiha confidence wenda niko navuga nta gaciro wiha ukumva uracyari muri za victim zo hasi y'iby'iwacu y'ibyo twabayemo ariko Imana igushaka kugira ngo hagire ikintu gikoreka kivuye muri wowe. Iyo numvishije Esther nanone nongera nkamujyana na Hana, buri Hana nawe yabaye intwari yo kwihanganira mukeba we. Byari bikomeye kuri we. Hari byinshi bimeze nk'ibya Penina nyine by'ubuzima bitwishima hejuru, bitubuza kwishima kandi twakabaye twishima kugira ngo isezerano ry'Imana riboneke muri wowe. Iyo ntekereje Hana buriya nawe mwita ko ari umugore w'agaciro, yarihanganye, yarasenze, yarasuzuguwe na mukeba we, ariko final Imana impa umwana w'umuhungu mu gihe gikwiriye no kwihangana no gusenga. Muri Yeremiya wa mbere n'umurongo wa 4 nyabango nakumenye utaravuka. Hari ukuntu Imana dukurikira yaranatumenye izi nzira zacu zose, izaho tunyura, izi ubuzima bwacu. N'ubu bakubwa dufite Imana ituzi, nta mpamvu yo guhangayika, nta mpamvu yo gupfukamira icyaha, nta mpamvu yo gupfukamira Satani, kuko dufite Imana ituzi. Ibyo cyamo Imana irabizi. Reka guhangayika ngo wihebe, Imana yarandetse, ngo Imana ntago ikinyibuka, ngese Imana kwikorera barikandeka. Oya, ishakane umwete, usenge wizeye ko irakuzi. Niba umuntu akuzi utaravuka, wibaza ko ubuzima bwawe bwose bitari mu maboko ye. Rero ni kimwe na Esther Imana yari imuzi. Yo ntago Imana yitaye ngo Esther ni imfubyi. Esther buriya yajya ku mwamikazi akavuga iki? Gute abisi bavuga ngo gute birashoboka se? Kubera kureba uko umuntu ameze. Ariko Imana yo ntago ireba uko umuntu ameze, naho uturuka. Iyo yavuze ngo umugisha no umugisha, iyo yavuze ngo umugisha iraguha pe. So rero bene data mudukurikiye n'abandi bazatureba, dufite Imana ikomeye. Dufite Imana itareba nk'abantu, ibyo bamurana. Dufite Imana itita kuri aho twaturutse, itita aho twakomotse, itita amashuri dufite. Umuntu wese uyubahisha iramwubaha. Umuntu wese uyikiranukira iramwubaha, ikamwubahisha. Nkuko yubahishije Esther, natwe Imana izatubahisha. Mureke twe gupfukamira Hamani buragereranywa n'iki ba wowe utekereje nka Hamani koko? Hamani muri iyi si hari ba Hamani benshi. Hari Hamani y'ubuzima, ubuzima bukagukana, ukajya ahantu wumva nyine wakabaye ariho uri bubonera umugisha ariko bikanga, bikagusaba ko upfukamira Hamani. Ariko kubera Imana yacu twizeye, ntuyipfukamire kugira ngo isezerano ry'Imana risohorere muri wowe. Ntago dukwiriye abakristo kuba twapfukamira Bayali. Ni nkaho nagitirana Bayali, ibigirwamana, gupfukamira ibintu bigutsikamira. Oya, ahubwo dusenga Imana kugira ngo ibyacu tubifatisha amaboko yombi. Amani mu by'ukuri yakundaga ibyubahiro, yakundaga kuba ashaka ko akomera. Ibishaka gukomera ni byinshi, ibishaka kuba ibyubaha ni byinshi. Ibishaka kugira ngo ubone akazi ugomba kugira ibyo wubaha, kugira hari ibintu byinshi cyane bishaka ko ubyubaha. Ariko mu by'ukuri Imana itemeranya nawe ibyo byo wubaha ibyo ari byo. Abantu barimo kutwumva rero, hari ibintu byinshi bishaka ko tubipfukamira cyane. Hari ubuzima bwinshi bushaka ko dupfukamira, ariko Imana ntabwo ikorana nabyo. Imana yonyine niyo Imana yaremye isi n'ijuru, ikarema inyanja ikarema umuntu mu ishusho yayo. Iyo niyo nyiri icyubahiro kandi ikwiriye guhabwa icyubahiro. Niyo mpamvu rero tugomba guhereza Imana icyubahiro kurusha guhereza umwana w'umuntu icyubahiro. Wibuke yuko na Moridekayi yihagaze akavuga ati sindi bukora iki, sindi bupfukamire Hamani, kuko Imana yanjye ntabwo ibinyemerera, mu bwoko bwanjye ntabwo bunyemerera gupfukamira Hamani.
niyo mpamvu rero natwe dukwiriye guhagarara dushikamye tudafite ibintu bidutinyisha. Niba Esiteri yarabashije kumenywa akaba umwamikazi mu gihugu yumvaga bitanashoboka, akumva yuko abaye umwamikazi, wenda muri icyo gihe nta mavuta meza yabagaho. Muri iyi minsi umuntu wagenda akisiga agasa neza, ashobora kuba yarisiga n'andi mavuta wenda ari cheap cyane, ariko ubwiza bw'Imana buba kuri Esiteri kugira ngo ubwoko bw'Imana butabarwe. Muri iki gihe rero nitiranya na Esiteri muri iyi minsi, dukwiriye kuba ba Esiteri mu mago yacu, tukaba Esiteri tukiri inkumi, tukaba Esiteri turi urubyiruko, tukaba Esiteri mu buzima, kugira ngo tugaragaze ubumana bw'Imana mu batarayimenya neza. Ndumva Esiteri arimo ibintu byinshi cyane muri ubu buzima turimo, no guca bugufi buriya, kuko iyo Moridekayi amubwira, Esiteri ntabikurikira, ntabyemere. Ni ukuvuga ngo byari nubwo abayuda bari butabarwe bidaturutse kuri Esiteri, ariko Esiteri ashobora kuba yaragiye hariya mu bwami kugira ngo abayuda batabarwe. Ariko mu gihe utamenya agaciro ko ufite muri wowe ukagapfusha ubusa, n'impano y'Imana ntabwo yakora iki, yakuvamo kugira ngo utabare ababishe n'abaremerewe, abafite ubuzima bubagoye, kugira ngo ubaganirize, ubashyire mu mutima utuje, ubahereze amagambo meza, ubigishe ubigishe ijambo ry'Imana, ubigishe gusenga. Kuko Esiteri yatabwira Moridekayi, nawe kariya kantu karanezeza cyane, ngo mwebwe nimusenge iminsi 3 amanywa na nijoro, maze murebe, njyewe nzagenda ndebe umwami mubwire, ariko kubw'amasengesho muzasenga hari ikizakoreka kugira ngo tubashe kurokoka. Hari ibintu byinshi rero umuryango dukeneye kurokora. Hari urubyiruko rwinshi tugomba kurokora. Urubyiruko rwinshi muri iyi minsi ntabwo byoroshye, ariko turi ba Esiteri kugira ngo dufashe urubyiruko rumenye Imana, rumenye agakiza k'Imana kazabafasha mu buzima bwabo bwose. Murakoze, wenda wagira icyo wongeraho. Warimo kuvuga kuntu Hamani Moridekayi yanze gupfukama, numvise n'ikindi kintu cyiza cyane. Hari aho Hamani yagamiye ajya ibwami ashaka ngo bice Abayuda, atanga n'ifeza, ndetse atanga n'ifeza. Aho kantu kamaye inyigisho cyane. Wibaza ko umuntu akugambiriraho nabi akavuga ati ndatanga n'ibyanjye ariko kugira ngo uriya muntu apfe cyane, ariko ikintu kingarura kikanezeza kurushaho nuko abantu bakora inama zo kukwica, no mu ijuru bakoze inama yo kurokora cyane. Ukuntu umuntu atanga ifeza kugira ngo ubuzima bw'umuntu burangire, ndetse ngo arangira bati oya ahubwo ubwoko bwose, ariko ntago yarazi bamurangiye, ntago yarazi ubwoko arwana nabwo, ntago yarazi ko ari ubwoko butaneye, ntago yarazi ko ari ubwoko bw'Imana, ntago buneshwa n'ubwoko bwatoranijwe. Nuvuga ngo niyo ubona ikibazo gihari pe kiri imbere yawe, ndetse n'umuntu ashobora gutanga amafaranga ngo atange ubuzima bwawe muri isi turimo cyane, ariko gukomera kw'Imana kurahambaye ku kiremwa muntu. Abagambirira byinshi ni byinshi, abagambira kutwica ni byinshi, abagambirira imigambi mibi, ariko Imana ihorira maso ku bwacu. Reba ukuntu Imana yahise batabara, bagambiriye kumara ubwoko, wabagambiriye kumara niho ugiye no kwica, niwe bamanitse kuri cya giti. Hari ibintu byinshi rero Imana yacu imanika ku giti cyane, byagambiriye kutumara. Bakristo rero mureke twongere imbaraga zo gusenga cyane, kuko no gusenga kwabo kuriya kwiyiriza nako kwafashe ku mutima w'Imana. Ntago badamaraye ngo barekere bati turi Abayuda n'ubundi Imana izaturengera bamurangiye, ahubwo banafashe n'umwanya barasenga. Biyiriza ubusa, barara kubigunira, ibintu byose byiza barabyanga. Ese wihuye n'ikibazo ukora iki? Urasakuza? Nukurira. Ariko kurira bifite aho bigarukira cyane, nta nubwo byakemura ikibazo. Ntibihindura n'iby'Imana. No kugenda ubibwira buri muntu ngo mfite ikibazo, nta kintu bihindura.
nyine uramubwira umuntu bikarangira ko ni umuntu ariko Imana yacu. ariko iyo ufashe umwanya ugasenga niba ikibazo kikuri imbere ntukibwira abantu ngo birangire nurire ngo birangire, ahubwo ukibuka ko habaho no gusenga. Imana nibaza ko si uko bitareba kuri mu kibazo, ahubwo ibikeneye kuko manga cyane ukavuga uti bimeze gutya ntabara, iyo yamanuka igahita igutaba, ariko habaho nawe intambwe ugomba gutera. Niyo abayuda bateye rero bagasenga bakiyiriza, ntago byamamaye mu gihugu ngo birekere aho ngaho, bafashe umwanya barasenga. Mu kibazo cyose rero duhura nabyo muri iyi si bisaba ko dutera intambwe tukanasenga, twe kwicara ngo tudamarare. ongeraho no kuba uri umumama cyangwa uri umuntu wese wumva uri mu Mana ukeneye gusenga, ko ubuzima burimo gusenga niyo package y'ubuzima mu Mana. Gusenga, urumva Esther yagize ahangaha avuga ati mwirize ubusa iminsi 3 amanywa na nijoro, ariko abenshi turarya nyine tukanezeza imibiri yacu, ariko tugakomeza tukaba abakristo, ariko mu by'ukuri dukeneye gusenga cyane kugira ngo bahamani bekomeza gutuma dupfukama no mu buzima busanzwe. Buriya uvuze Esther, ndimo ndabyumva cyane. Esther buriya yigisha cyane cyane mu buryo nk'ubw'abamama. Buriya umumama Imana iramwumva cyane, gutaka cyane no kwinginga Imana. Imana ijya yumva cyane mu buryo bwo gusenga cyane kurusha ibindi byose. So gusenga rero ndumva gukwiriye mu mago yacu, mu miryango, mu bana bacu tukabigisha gusenga, urubyiruko rutureba tukarwigisha gusenga, kuko gusenga harimo amahoro, harimo umunezero, harimo byinshi byikubuza kujya mu gufata urumogi, mu gufata ubuzima bushobora kukwica, biguhereza amahoro ku buryo ahantu hariho hose nabwo wawe umwuka w'Imana kugira ngo iki kintu ntabwo gikwiriye. Kuko Esther nawe yagize umwuka w'Imana kugira ngo agere ku mwami nuko abanza agasenga. Reka Imana rero ijya ibana natwe kugira ngo iduhe umwuka w'Imana wo gusenga kugira ngo itwereke inzira tugomba kujyamo nyayo. Noneho niba ari nkuko Esther yagiye ku mwami akaba umutone kuri we, hari byinshi bidukeneye yuko tuba abatoni imbere y'Imana. Sinzi wenda wakomeza, ariko Imana yacu ni Imana. Imana ishimwe cyane. Kuri Esther ntabwo twarangiza ibye, ko Esther yari ahambaye pe. Ugeze kuvangamo akantu ka Ana na Penina, naryo riyongera riba inyigisho, nayo ni inyigisho ku bwayo. Hana nawe ukuntu wamugereranyije na Esther, bafite ukuntu bahuje. Burya ubuzima turimo bisaba kwihangana cyane. Ukuntu Ana yihanganye, ukeba akamumerera nabi, akamwiga, akanamubabaza bya bindi bikomeye pe. Muri iki gihe umuntu akubabaje kuriya, udafite kwihangana wahaguruka ukagenda. Ariko yarakomeye arihangana. Nuvuga ngo hari abantu bafite ibanga mu mitima yabo bamura. Gusaba Imana iduhe ibanga ryo kwihangana. Ukomeje muri Samuel wa mbere, hari aho yageze aho ngaho ngo agasenga ariko atavuga, iminwa yari yikora gusa, signs gusa. Ariko Eli ngo aramubwira ngo se wasindwe isindwe. Hano aramubwira ati umukobwa we ntabwo ari ikigoryi. Haleluya. Aho ngayo bigeze mba numva harimo ukuntu ndimo kubyumva cyane. Hari aho ugera ukareka gusakuza kugira ngo abantu batumva amajwi, ariko Imana urimo kubwiramo imbere ikakumva cyane. Niho nyuma yaho yaje kugira aho ngaho aramubwira ati igendera amahoro, mu minsi mikeya hanabuye umwana w'umuntu. Akandi kantu kari aho ngaho, ukuntu uriya mugaragu w'Imana ati ese wasinze, ni nko kuvuga ngo wanyweye. Umuntu nko kuba uri mu karagahinda ufite, umuntu akakubwira ati aho si wasinze.
udafite umutima wihangana nabyo wamutura umujinya cyane. ariko umutima wari muri Hana n'umutima wari muri Esiteri bishaka guhura, kuko na Esiteri yihanganiye ubuzima bw'ubupfubyi, yihanganiye ubuzima bw'imibereho mibi, yakoze Imana isoni, kuko iyo akoze Imana isoni ntabwo yajya kumugeza kuri uriya rwego cyane. ariko ni ikigaragara ko nawe yari afite umutima wo kwihangana, agakomera, akabura amavuta, akisiga utuntu dusanzwe duciriritse, akabura umwenda mushyashya, akambara udusanzwe, n'ibimukomeretse mu mutima akihangana kugeza abereye umwamikazi. na Hana iyo umukurikiye nawe usanga umutima we ushaka kumera nk'uwa Esiteri, kubera nawe yari afite kwihangana gukomeye cyane, kuko mbenize muri iyi minsi nta wabyihanganira, ntabwo byari byoroshye kuri we. Hana yarababaye cyane, iyo urebye kuri 6 avuga ngo Penina aramubabaza cyane cyane cyane. Ibitubabaza rero birahari byinshi cyane kuri iyi si, bibabaza abantu ni byinshi cyane, ariko Imana iduhereze kwihangana kandi dusenge cyane kugira ngo tubibone nk'ibitariho, kugira ngo tubone ko tugira mu gihugu Uwiteka Imana yatugeneye. Mu by'ukuri ikintu cy'ingenzi kiri muri iyi nyigisho ni ugukomera, ni ugusaba umutima wo kwihangana, kuko tuzahura n'ibigeragezo. Ntabwo turagera mu ijuru, ntabwo turagera aho Satani atagera, ntabwo turagera aho tuvuga tuti birarangiye. Birasaba kwihangana tugakomera mu Mana yacu. Kwihangana ikibazo nikigusanga aho kugira ngo ubwire isi yose hanyuma wicare urire, ushyiriho no guhanga amaso Imana yakuremye, uyereke ibintu byose, ukomange izagukingurira, ayo uyitakira uyibwire. Rero amurange mu by'ukuri icyo dusaba nk'abakirisitu ubu ngubu ni ugusaba umutima wo kwihangana muri twe, kandi tukagerekaho no gusenga, tukagerekaho no guharanira gukiranuka. Imana idushoboje rwose ibintu byo kuvanga, tutavangavanga, tukamesa kamwe. Niba ari Imana duha icyubahiro tugaha Imana yacu icyubahiro, niba ari icyaha tukakireka, tugakora ibintu bigomba kunezeza Imana, ko ndibaza ko nayo itazadutererana. Siko bimeze? Niko bimeze. Nta kindi jyewe naza gusa abatwumva n'abatureba nk'abakirisitu dukwiriye kurushaho gusenga cyane kurusha uko tubona ibindi biduhuzigije. Turi bize koko mu kazi, turi bize mu bana, turi bize mu ubuzima burimo burirukanka, ariko nanone duhereza umwanya Imana yacu, turusheho gusenga cyane, turusheho kuyihamagara mu byacu, turusheho kuyihamagara kugira ngo twereke ibihe turimo. Esiteri twamuvuze inshuro nyinshi, ariko mu by'ukuri abantu bari mu Mana dukwiriye kurushaho guhereza umwanya munini w'Imana kurusha ibyo turimo byose. kandi muri byose ngo niyo ifite ifeza n'izahabu. Erega Ivona, ushobora gushyiraho timetable wenda y'ubuzima bwawe, uburyo uzabaho n'uburyo uzagenda, ugashyiraho budget y'ubuzima bwawe, ugashyiraho budget y'umwaka, ugashyiraho budget y'uburyo bw'urugo rwawe, ariko ukabura umwanya wahereza Imana, kandi byose ni ibyayo. Jyewe rwose numva dukwiriye gusenga cyane kurusha ibindi byose, kuko byose ibyo dutunze ni ibyayo. Murakoze cyane. Imana rero iguha umugisha cyane mbamwanje, murakoze cyane ku bw'aya magambo. N'abazakurikirana Imana ibaha umugisha, namwe muzisobanurira byinshi cyane kuri Esiteri, ko atubera icyitegererezo cyane gikomeye muri ubu buzima turimo. Imana ikomeze ibaha umugisha, naho ubutaha.